uyu munsi kuba abakristo nibituma tudakenera science, nibituma tudakenera kujya ku ishuri. Example iri nabyo profeta avuga ngo aravuga yuko science Imana ikoresha. Science ngo les scientifiques sont des agents de Dieu, aba scientifique n'abakozi b'Imana. Imana irabakoresha. Uyu munsi twabonye icyorezo cya covid cya corona cyaraje tuma tuguma mu rugo. Iyo abatari science twari buterane gute? Twakoreshaga science, twakora zoom mu rugo, tuga pastor akabwira tukamukurikira kuri YouTube na Facebook. Science biterwa n'icyo ikoresha. Imana ivuze ngo izatwitaho ntabwo tubwira ngo tugende mu rugo turyame tukuraze amaboko. Suko bimeze. Abantu bose Imana yakoresheje bazaga ngo ufite iki mu ntoki. Ikintu ufite mu ntoki niki Imana ihera ikwitaho. Ntabwo Imana igufata ngo frère Enoch ndicaye mu rugo ndaryamye ngo Imana izakwitaho. Iyo sasa yale contre les principes divins. Ntabwo ari uko bigenda. Nubwo Imana itwitaho hari ama principe dukwiye gukurikiza. Imana izakwitaho mu kintu Imana yaguhaye. Yabajije Mose ufite iki mu ntoki. Icyo kintu Mose yari afite mu ntoki niki Imana yahereyeho imwitaho. Unless ibitose baye cyo ufite mu ntoki no kwirirwa wicaye mu rugo biyo ramutse baye cyo ufite mu ntoki Imana agikoresha iguha umugisha. Shamgar TV. Imana ibaho umugisha. Twongeye kubaha ikaze ku kiganiro cyanyu cyiza kandi mukunda, Shamgar TV show gica kuri Shamgar TV. Uyu munsi twongeye twagarutse nk'uko musanzwe mubimenyereye, dufite insanganyamatsiko tugira ngo tubashishikarize kuza gukurikira, iri buze kubafasha gufashwa kurushaho ndetse no gusobanukirwa byinshi muri uru rugendo rwa gikristo tuba turimo. Ngewe turi buze kubana ndi mwene so Mucyo Enoch, akaba ari ngiye turi buze kubana, ariko nkaba ntari ngiye nyine mu by'ukuri, nkaba ndi kumwe n'abatumirwa bacu. Ngira ngo batangire batwibwira, turahera ibumoso bwanjye, mwatwibwira. Murakoze cyane, ngewe ni mwene so Kumbi Levi. Murakoze cyane, nge ni mwene so Moise Munyamariza. Yego, twakomereza ni buryo. Yewe ni Sen Alice Kabahire, Imana ibaho umugisha. Yego. Imana ibaho umugisha rero, bene data mwakoze cyane kwitabira ubutumire bwacu. Mu by'ukuri ni by'agaciro gakomeye ko twababona tukabasha kugira byinshi tuganira ku ijambo ry'Imana bishobora kuba byafasha abashiki bacu na bene data muri uru rugendo. Kuri uyu munsi rero nkaba ngira ngo tunatangirana n'insanganyamatsiko itumye duterana aha uyu munsi. Ikaba ari insanganyamatsiko dukura kuri citation cyangwa se umurongo wo umuhanuzi wacu William Marion Branham yavuzeho. Ndawusoma mu Cyongereza hanyuma tugerageze kuwusobanura, akaba ari naho turi buze gukura iyo nsanganyamatsiko. Akaba ari mu kibwiriza cyitwa Faith in the Son of God, yabwirije muri Harmon, Indiana, USA. Akaba yaragize ati And I said, as Paul said to Agrippa long ago, I think too much studying makes the mad. I said, you read too many books. Ndasubiramo ubundi nsobanure. And I said, as Paul said to Agrippa long ago, I think too much studying makes the mad. I said, you read too many books. Ahangaha umuhanuzi yari kuvuga ko nk'uko Paulo yabibwiye Agrippa kera, ntekereza yuko kwiga cyane bibahindura abasazi. Musoma ibitabo byinshi cyane. Dushingiye kuri uwo murongo w'umuhanuzi tukaba twarakuye icyigisho cyangwa se insanganyamatsiko ivuga iti ese ko kwiga cyane, kwiga amashuri menshi bitujyana kure y'Imana, bitujyana kure y'ubutumwa bw'umuhanuzi yaje kutubwiriza. Hanyuma kandi tukaba tuzi neza yuko uko kwiga amashuri menshi binadufasha mu buzima bwa buri munsi kubasha kubaho. Ese
nk'abakristo ni iki dukwiye gukora kugira ngo tubashe gukurikira ubwo buzima bwiza, tubashe kugira ubuzima bwiza dushobora kuba twabona, ariko nanone ntidukandagire ijambo ry'Imana. Nkaba nagiraga ngo ntangire mbabaza mu by'ukuri mwene data Moise, hano umuhanuzi ndagira ngo dutangire kuri iki ngiki avuga, yaravuze ati I think, bivuze ngo ntekereza ko gusoma cyane cyangwa kwiga cyane bibahindura abasazi, bibajyana kure y'Imana. Ese ubundi tugitangira uko kuvuga ngo ntekereza ko, ese ubundi tugomba kubifata gute twebwe nk'abakristo? Tugomba kubifata nk'impuguro wenda umuhanuzi yatangaga, tugomba kubifata nk'ikidakuka ko ari ihame ko ibi bintu ariko tugomba kubikurikiza, ko iyo dusomye cyane duhinduka abasazi, cyangwa n'inama yatugiraga dushobora kuba twakurikiza cyangwa se ntitunayikurikize? Urakoze cyane. Umuhanuzi aho ngaho nge ndumva ataratugiraga inama cyangwa ari kuduhugura, ahubwo yavuze muri rusange ibiriho, ukuri kw'ibiriho muri rusange, kuko nanjye yarabivuze kandi ndabyemera. Abantu bize cyane, basomye cyane, usanga bibajyana kure y'Imana, baba nk'abasazi. Abantu benshi bize cyane, icya mbere ntibemera Imana, ntibanatinya n'Imana. Kandi mu kuri kwanjye natojwe nkiri muto, mu byo nize nkiri muto, ngo intangiriro y'ubwenge ni ugutinya Uwiteka. Ngira ngo tutarajya kure, duhereye kuri icyo kibazo, bivuze ngo murahamanya no kuba umuntu iyo yize cyane bimujyana kure y'Imana. Yego, niko mbyumva. Ndagira ngo namwe mutubwire mwene data Levi. Urakoze cyane mwene data Mucyo. Icyambere iyi topic iri challenging cyane, ariko ukuri nyine kuravugwa. So ngewe ikintu cyambere ngira ngo mvuge nuko muhanuzi iyo yabaga afite ikidakuka gituruka ku Mana, yaravugaga ngo uku ni ku ensidire Seigneur, uku ni ku Uwiteka avuze. Yabaga afite ikidakuka, donc yabaga ari ihame ridakuka, udashobora kubypassinga, cyangwa se aho wanyura hose n'ubundi uzasanga ahangaha hari gufashe wongeye ukagwa. Niyo mpamvu ntekereza muri nk'ukuntu umaze kudusomera umurongo, nanjye wenda mfite indi mirongo ndibuze kwifasha nyirango wenda tugerageze kubalansinga ikiganiro. Ntabwo ntekereza ko umuntu wese usoma byinshi ajya kure y'Imana. Dufite n'ama example y'abantu turabafite muri message, abantu bize ibintu byinshi ariko still bakaba barakomeje kugendera mu nzira ikwiye y'ubutumwa. Ngewe wenda ndaza kugira ngo wenda nze gutuma ibyo mvuga wenda ndaza kubisupporta, kubisupportinga nkoresheje identity wenda turaza nyitangira nimo ndavuga yuko igihe cyose umuntu yamenye identity y'icyo ari cyo, amenya n'icyo ajya gukora ku ishuri. Ikintu cya mbere njye nagira ngo nanjye mvuge, se tujya gukora iki ku ishuri? Nibo bajya kutubwira abo turibo, cyangwa se tujyayo tuza abo turibo. Dufite n'ama example y'abantu bize kandi bakomeje n'ubundi batabaye abasazi, bakomeje kujya mu nzira ikwiye. So njye ndatekereza ko hano ari nka warning umuhanuzi yashaka kuduhereza, warning cyangwa atuburire yuko ibyo bintu utabyitondemo byakujyana kure. Ariko ntabwo ari asidire nk'ukuntu yavuze ngo urugero kwambara ipantaro ukundi Uwiteka avuga n'icyaha. Ntabwo uyu munsi ntabwo watwereka example umuntu wambaye ipantaro akaguma mu ijambo ry'Imana, waba yarikandagiye. Ariko hano ku mashuri ndatekereza hari ubundi buryo wenda ngiye mbibonamo. Murakoze. Uraza kutubwira birambuye kuri ubwo buryo ubibonamo. Hanyuma ndagira ngo tubanze turebe twese ukuntu tubyumva, hanyuma kugira ngo tubone gukomeza tubanze dusobanukirwe neza mu by'ukuri iyo nsanganyamatsiko. Murakoze cyane mwene data. Nkurikije iyi nsanganyamatsiko, kwiga cyane bijyana abantu kure, bahinduka n'abasazi. Hari abantu muri siyanse bigeraho bikabarenga kubera gukomeza gukora ubucukumbuzi, kuko siyanse ivori, siyanse irakura. Hari naho umuhanuzi yabivuze
avuga ku mwana w'umu asosiye we witwaga Mol wari urangije amasiyanse yari scientifique cyane azanye diplome ayihaye papa we aramubwira ngo naguha imyaka 2 kuri ibyo bintu wize amasiyanse arenga 128 mu myaka 2 yose ukaba warangije kuyibagirwa urumva umuntu ataye igihe cye akiga akagera kuri doctorat en sciences exact yarangiza nyuma y'imyaka 2 ibyo bintu byose akaba yarabyibagiwe kubera ko hazi izindi découverte yahinduka n'umusazi urumva ariko ntago adekuraje abantu kwiga ariko udafite revelation muri ko kwiga kwawe wajya kure bivuze ngo namwe icyo mushaka kuvuga nuko umuhanuzi igihe yavugaga ati ndatekereza ko kwiga bibahindura abasazi cyangwa se bajyana kure y'Imana nawe ni nko kuvuga ko nawe ntabwo ari ikidakuka yavuze ni nk'imburo cyangwa se inama yatugiraga ariko mu by'ukuri bidasobanuye ngo uwize wese cyane ajya kure y'Imana ni nkuko nguko nawe niko mbyumva kuko kwiga cyane hari n'inshuti ze nka Dr. Rivail yajyaga avuga kwiga cyane udafite ikidakuka udafite revelation wajya kure niko ntekereza ko umuhanuzi yabivuze kuko ntabwo yabujije abantu kwiga ariko kwiga ukarenza urugero udafite aho uhagaze abantu bari kure y'ijambo ry'Imana bajya kure okay hanyuma ngira ngo ngerageje gusobanukirwa neza ibyo mwari mwatubwiye mwene data Moise nuko kwiga cyane buri gihe bitujyana kure y'Imana mu by'ukuri niba umuhanuzi yaratubwiye ati kwiga cyane bishobora kuba bitujyana kure y'Imana ni kubera iki twiga ubundi ubwo kandi tuzi neza yuko turimo turajya kure y'Imana nta nubwo nyine yavuze ngo kwiga ari bibi yavuze kwiga cyane yego nk'uko mu mvugo rusange mu gifaransa bavuga ngo tout excès est mauvais ibirengereye byose biba bibi ibirengereye byose biba bibi ni muri ubwo buryo yavuze kwiga yongeraho cyane yego ariko nkanjye mu mashuri yisumbuye nize uburezi hari uburezi bw'ibanze cyangwa uburere bw'ibanze umuntu abona ku babyeyi akivuka ubu ngubu yageze ku myaka 3 bamujyana mu mashuri y'incuke agatangira kwiga gukina n'abandi gukina n'abana bifite akamaro kumenyerana n'abandi bana yagera mu myaka 6-7 akajya mu mashuri abanza aho ngaho yiga ibintu by'ibanze umuntu wese yakenera n'umwana w'Imana yakenera akiga kubara akiga gusoma no kwandika byamugirira akamaro kuko yazasoma na Bibiliya akiga n'ibindi bintu bifitiye akamaro umuntu wari wese nk'ubumenyi bw'isi akiga n'amateka muri ubwo bumenyi bw'isi akiga n'amateka y'Isirayeli muri ubwo bumenyi bw'isi nako mu mateka akiga amateka afite akamaro umuntu akiga ubumenyi bw'isi akiga indimi byose bishobora gufasha umuntu muri rusange ariko iyo arengeje hari aho agera nanone akaba yakwiga ibintu bimufitiye umumaro utari rusange akiga ibintu bizamufasha mu buzima kuko natwe abana b'Imana ntabwo twasezeraniye kuba mu bukene iteka nyuma yo kwiga ibyo bya rusange by'umuntu yiga nko kugera muri trocome muri cya cyiciro rusange iyo birangije ibyo ni ibintu by'urusange buri muntu wese yakenera n'umukristo yakenera n'umwana w'Imana yakenera atangira noneho iyo avuye mu cyiciro rusange atangira kwiga ibintu byazakoresha mu guhaha mu kubona ibyo kurya cyangwa umugati n'imyambaro buri muntu wese yakenera hamwe n'umwana w'Imana icyo gihe rero yiga ikintu kimufitiye akamaro aho ngaho rero niho umwana w'Imana agera ntiyiga ibyo ari byo byose agasaba kuyoborwa n'Imana agatoranya cya kindi kizamugirira umumaro kikamufasha no gushyigikira umurimo w'Imana cyangwa gukora umurimo w'Imana ariko iyo akiri muto yiga ibya rusange bifitiye akamaro buri muntu wese murakoze iyo umuntu akiri muto yiga ibya rusange bifitiye akamaro buri wese hanyuma agafata noneho ibizabasha kumufasha guhaha kubona ubuzima akanabisabamo Imana ko yabimuyoboramo akaba ariyo imwereka ibyo yahitamo
ese nyuma yo guhitamo ibyo ngibyo mwene data Levi muri kumva uburezi bw'ibanze turabuhawe, icyo cyiciro rusange turagitambutse, tugize ubumenyi rusange, hanyuma noneho dufashe n'ibindi dushobora kwita kariyeri izadufasha kubona uko tubaho muri ubu buzima bwa buri munsi. Muri kumva byaba bihagije ko nyuma y'uko tumaze kubihitamo twiga, twamara kubona aho tugera, tubonye izo ndonke cyangwa se imibereho ya buri munsi, tugacumbikira aho ngaho? Birakwiye ko twacumbikira aho ngaho tugakomeza? Urakoze Frere Mucyo. Wenda ntabwo dufite umwanya uhagije kugira ngo wenda tubashe kubigimuze ngo tubivuge neza, ariko ngewe nizera mu muhamagaro. turetse ibya rusange, cyambere ntabwo nizera ko abantu bose baba successful bagiye ku ishuri. Hari abantu badafite uwo muhamagaro, kandi iyo batanagiye ku ishuri izo ndonke bashobora kuzibonera hanze y'amashuri. Ariko na wa wundi Imana yahamagariye kujya kwiga agere kure hashoboka, agere kure hashoboka. Nimba yimusaba kuba umuprofeseri, agere kure hashoboka bitewe n'umuhamagaro afite. Frère Moise avuze ikintu nakunze cyane, ngo arasenga agasaba kuyoborwa n'Imana. Hari ahantu Bible itubwira ngo turi umutwe ntabwo tuzabimiriza. Iyo Bible ivuze ngo turi umutwe ntabwo tuzabimiriza, ntabwo ivuga gusa muri secteur ngo wenda muri sanctification ngo tugomba kwiyeza, none muri domaine zose. Domaine zose hari imirongo myinshi y'umuhanuzi igaragaza ko umukristo akwiye kuba excellent, akwiye kuba umuturage mwiza. Ahantu ari muri buri domaine akwiye kuba rwose kuri top y'ibintu akoramo. Niyo nyine nakubwiye kare, ndakubwira ngo ese kwanza tujya ku ishuri gukora iki? Ikibazo dufite nuko uyu munsi abakristo cyangwa se abantu bajya ku ishuri bafata identite yabo bayikura mu mashuri aho kuyikura mu ijambo ry'Imana. Wenda sinzi nimba banyemera kubivuga cyangwa se reka mbanze nsobanure nsubize ikibazo warumbajije, ngiye niko mbibona. Ubisobanureho neza ni gute iyo identite, kuvuga ngo dukura identite mu mashuri aho kugira ngo tuyikure muri eglise? Niho bipfira. Wenda waba ushaka kuvuga yuko ari naho bihera bijya kutujyana kure y'Imana. Ni naho bihera tujya kuba abasazi. Naho duhera tujya kuba abasazi. Yego. No kuvuga ngo igihe cyose ugiye ku ishuri utazi uwuriwe, ibyo ku ishuri bizakubeshya. Umuhanuzi aratubwira yuko unirengagiza ibyo umuganga akubwira. No kuvuga ngo ishuri ntabwo riduha identite yacu, tugenda tuyifite. Uyu munsi ku ishuri barakubwira ngo habaye evolution, ngo umuntu yavuye ku nguge ibiki n'ibiki, ariko ijambo ry'Imana riratubwira ko mbere na mbere Imana yaremye umuntu. Tukizera yuko identite yacu tuyikura ku shusho y'Imana, tutayikura kuri produit ya evolution. Noneho iyo wamaze kujya ku ishuri uzi icyo uri cyo, uzi icyo wakiriye, uzi icyo ufite, ntabwo identite yawe uyikura mu mashuri n'ibyo ku ishuri bakubwira, uyikura mu ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu ugiye mvuga uwo muntu ufite iyo identite, uzi uwo ari we, uzi icyo ari cyo, ntabwo azayikura mu masaha make yicara imbere y'umuprofeseri, umuntu kaza utanizera akakubwira ngo ibi n'ibi. Hoya, ntabwo ari ukura identite yawe. Identite yawe uyikura ku ijambo ry'Imana. Noneho jya ku ishuri, nimba ushaka kuba doktora ube docteur, ariko ufite identite, uzi uwo uriwe. Noneho numara kumenya uwo uriwe, ayo mashuri azaza, uvuga ngo ijambo ry'Imana rizaba filtre, rizaba akayunguruzo. Reconnaissance wakiriye ku ishuri bakubwiye ngo urugero umuntu yavuye ku nguge, ukaza ese koko umuntu yavuye ku nguge, ufite identite yawe. Igihe cyose turimo gusuffering a crisis, identity crisis, tutazi icyo turi cyo, tutazi abo turibo, tuzaba abasazi. Reka wenda kugira ngo nanasoze, n'umuntu utaragiye ku ishuri utazi identite nawe umusazi. Umuntu utaragiye ku ishuri nawe umusazi, utazi identite, kuko akantu kose arakemera. Baramubwira ngo umuntu yavuye ku nguge, ntabwo we noneho c'est encore pire, umuntu yavuye akagafata. Science ntabwo itubwira abo turibo, ni ijambo ry'Imana ritubwira abo turibo. Science iza kugira ngo tubashe kuba muri systeme y'isi. Yesu Kristo muri Jean 17, excusez, ndikabona nsomye ijambo muri Yohana 17, ajya kugenda yaravuze ngo mwami singusabye ngo bakure mu isabwo barindire mu isi mbi. Imana yarizi ko tuzaguma muri no isi mbi. Hari ibintu dukwiye gukora kugira ngo systeme y'isi itwemere. Ariko nubwo systeme y'isi itwemera, ntabwo tubihinduka bisi. Turi mu isi ariko ntiturabisi. Tuzigana nabo ariko ntituzamera nkabo.
tuzigana nabo tuzakorana nabo ku kazi ariko ntabwo tuba tumeze kuko hari identite yacu dufite. Murakoze cyane. Murakoze cyane, ikibazo mugisubije neza, ariko mbere y'uko ngaruka kuri mushiki wacu Alice, ndi kumva bise bintera none kwibaza ku gisubizo mwari muduhaye. Nanone ese umuntu nkurikije ibyo mwene data Levi yaratubwiye, umuntu aramutse amenye iyo identite yiwe ikimuranga, hanyuma yuko akimenye akajya noneho muri ya mashuri akiga yashoboka yose nk'uko yarabitubwiye ati ugomba kwiga menshi ashoboka, hari icyo byaba bitwaye? Hari ikibazo byazateza muri ayo mashuri n'ubukristo tugomba kubamo? Iryo jambo yavuze ngo kwiga ashoboka yose rigomba kujyana, ntabwo rigomba kunyuranya na rya jambo navuze mu kanya ryo kuyoborwa. Ni ukuvuga ayo yakwiga yose, buri ntambwe agomba kuyoborwa n'Imana. Na agasitasiyo nabonye gato k'umuhanuzi wadusomera kugira ngo turusheho gusobanukirwa n'abadukurikiye nabo babone n'izo reference, watubwira. Umuhanuzi aravuga ngo in this life man begin to achieve things, but when he did, he begin to leave God out of the picture. He begin to have selfish motives. Ni ukuvuga uko kugera kure cyane, kwiga byinshi, bimeze nk'ibingi umuhanuzi avuze, kugera ku bintu byinshi, wabigeraho ugatangira kureka Imana, wabigeraho ugatangira selfish motives, inyungu zo kwikubira, zo kwikunda. Ni ukuvuga ibyo yavuze byo kwiga kure cyane ntagomba kugenda yibagiwe kakandi twatangira ko kuyoborwa. Umuhanuzi aravuga mu kibwiriza yise kuyoborwa n'umwuka, yaravuze ngo buri kantu kose ukoze ugomba kuyoborwa. Ni ukuvuga nk'uko Levi yabivuze ko agomba kwiga akagera kure hashoboka, ariko buri ntambwe azatera azayoborwe. Nagira kuri segondere yirangije, mbere yo kujya kwiga kaminuza azayoborwe. Narangiza undergraduate program lisansi akumva ashaka gukomeza maîtrise azayoborwe, azabaza Imana niba ari ngombwa. Narangiza maîtrise akumva ashaka kwiga doctora azayoborwe, azabaza Imana niba ari ngombwa. Ariko nakomeza kubirunda cyane atayobowe, azigwizaho ibintu byinshi, atangire ibintu byo kwikunda no kwikubira, narangiza asiga Imana, ashyira Imana ku ruhande. Kwigwizaho ibintu utayobowe n'Imana, ushyira Imana ku ruhande. Niko umuhanuzi hano atubwiye, ugera ku bintu byinshi ugashyira Imana ku ruhande. Hari n'abantu twagiye dukurikira ubuzima bwabo, twabanye nabo. Ngewe ubu ngubu nenda kuzuza imyaka 50 y'amavuko, no mu butumwa bwiza mazemwe imyaka irenga 10. Hari ubuzima bw'abantu nabonye koko bagiye bigwizaho ibintu, bakigwizaho amashuri bonzi neza, barangiza bagata Imana. Kuko akenshi yajyaga muri ibyo bintu atasenze, atagishije inama pasiteri, akabijyamo kuko n'abisi bose babijyamo. Umuntu agakusanya ari ukwiga, agakusanya ibintu byinshi, ari muri business kugira ibyo akora bimwinjiriza amafaranga, agakusanya ibintu byinshi, ntabone umwanya wo kujya mu materaniro. Pasiteri ntazi yari, bene se ntibazi yari, yikwijeho ibintu byinshi cyarimwe, nk'uko abantu bo muri Laodikiya bose babyikwizaho atayobewe. Icyo gihe azata Imana. Nta muntu wavuga ko ari umukristo adasoma ijambo ry'Imana cyane, adasenga cyane. Ibyo ntibibaho. Mwene data Branham baramubajije ngo ibintu bizatuma utera imbere mu bukristo ni ibihe? Arabasubiza, ni ibintu bibiri: gusoma ijambo ry'Imana no gusenga. Igihe se utahaye umwanya ijambo ry'Imana, igihe utabonye umwanya wo gusenga, watera imbere mu bukristo gute? Ntibyashoboka. Sera Alice, ngerageje guhuza ibitekerezo bya bene data bombi,
umwe yagize ati mu by'ukuri iyo ugiye uzi identite yawe nta cyakuyobya naho wakwiga amashuri menshi gute. N'undi nawe ibijya gusa aravuga ati mu gihe ugiye uyobowe ukaba wumva yuko mu by'ukuri uko ugenda uzamuka muri ayo mashuri urabikora uyobowe n'umwuka w'Imana, urahamirijwe neza yuko bikwiriye yuko ukomeza kuyiga. Mwebwe mubibona mute? Ni ese koko dukwiye kumva ko mu gihe dufite iyo identite, mu gihe twayobowe, dufite go ahead cyangwa se dushobora gukomeza tukavansa muri ayo masomo twiga? urakoze cyane. Ndabikunze ukuntu babisobanuye. Yatangiye avuga ku cyiciro rusange. Evi arakomplete, dushobora kwiga amashuri ashoboka yose ariko dufite kuyoborwa, dufite identite uzi aho uhagaze. Nigeze gutangira avuga ngo Frere Branham yajyaga atanga urugero kuri Dr. Levi. Umunsi umwe Levi yaramubajije mu kibwiriza, ntabwo nibuka kuhababwira, aramubaza ngo Frere Branham ni iyihe reference ku muntu afite umwuka wera? Ni iyihe reference, ni ikihe gihamya, evidence yuko ufite umwuka wera, ko tugomba kuyoborwa nyine? Aramubwira ngo c'est l'amour, ni urukundo, nuko ufite urukundo. Noneho Frere Branham aza kuvuga ngo no, ngo nyuma ngo umwuka wera aza kumukosora aramubwira ngo c'est la capacité de recevoir la parole. Ntabwo ari uko ufite urukundo, ntabwo uzavuga mu ndimi, ntabwo ari biriya, ni ubushobozi bwo kwakira ijambo ry'Imana muri wowe. Umukristo rero warenze cya cyiciro rusange, ugeze mu bushakashatsi, ushaka gutera imbere, ari muri sciences exact, ari muri musique, ari muri tekinoloji zisanzwe, ari muri medecine cyangwa iki, aba agomba kuba afite ya reference twavugaga, umwuka wera. Kuko ufite umwuka wera ntabwo ujya hanze y'ijambo ry'Imana, kuko Yesu yaravuze ngo umwuka naza azabayobora mu kuri kose. Umukristo ufite umwuka wera, umukristo pratika, ushyira mu bikorwa ijambo ry'Imana, ntago kwiga uzamujyana kure. Nagira maîtrise mu buganga, nagira doctora, azabaga neza umurwayi. Niba ari mu psychiatre azatanga inama neza. Niba ari umutekinisiye azakora neza kuko afite kuyoborwa. Umuntu afite ibice bitatu, nk'uko Moise yatangiye avuga muri education. Hari education de base, umwana yavutse yigishwa na nyina gutambuka, gusuhuza, kugera gute. Iyo ari age avance, esprit ye ikorwaho na mwarimu, akamwigisha guteranya, kubara, siyanse n'iki. Ariko umuntu still aba agifite ibyo agomba kwiga. Ame hari ikindi kintu kigomba kwigaburira, kuko dufite ibyo bice bitatu. Ame ye ni ijambo ry'Imana. Kugira ngo rero ushobore gupratika ijambo ry'Imana, ni umwuka wera uzagushoboza. Numva umukristo mu kwiga kwe hari etape agomba kugeraho akabona umwuka wera. Umwuka wera akamushoboza gukomeza byose, kuko watangiye unatubwira ko tugomba kubona amafaranga nk'uko Levi yabivuze. Ntabwo abantu bose bazatera imbere uko bize, ari abascientifique cyane, hari n'abamizisiye, hari n'abandi bazakora ibindi, ariko umwuka wera iyo ageze aho kuyobora, ibintu byose bigenda neza. Ibintu byose bigenda neza. Muri make mwebwe mubona ko mu gihe umuntu atangiye kwiga ni byiza, ariko mu gihe arangije icyiciro rusange cyangwa se ayibanze, mbere y'uko akomeza akeneye umwuka wera. Mbihuje bisa naho akeneye umwuka wera kugira ngo agire ya identite, anabashe no kugira uko kuyoborwa. Ubwo ibyo bikaza kutwerekeza ko ubu ngubu naho tumaze kugira abashe no kumvira ijambo ry'Imana, abashe kumvira ijambo ry'Imana. Hanyuma niba ari uko nguko bimeze, Seralise, ko mu by'ukuri turabera, twarakijijwe, ariko nta rukingo dufite rw'ibyaha, ndetse Satani ashobora kudukoraho igihe icyo ari cyo cyose. Bivuze ngo umuntu ashobora kugwa mu by'ukuri yari mwene data. Ese niba kwiga mu mashuri menshi birimo biradushyira muri risike yo kuba twagwa, ni kubera iki dukomeza tukayiga? Turimo turishyira, ni nkaho turimo turishyira mu kaga. Turimo turishyira mu kaga ko kuba nibyo koko turi protege, twaracunguwe, ariko tuzi neza yuko tudafite urukingo. Bivuze ngo amahirwe dufite yo kuba twitwa abakristo nonaha twanayatakaza igihe icyo ari cyo cyose. Ni kubera iki dukomeza kwishyira muri risike yo gushaka gukomeza ayo mashuri, ntitubashe kubona yuko turimo turishyira mu kaga ko kuba twatakaza ubwo buntu twagiriwe? Reka mpere kuri cya kindi Levi yavuze.
ngo simbasengeye ngo bakure mu isi ubarinde umubi ubarindire mu isi. amen kandi hari n'ahandi bavuga ngo n'intore nibiba ngombwa zizabaseduye gushuka birashoboka ariko dufite tawure peshe abonde la grâce s'abonde. Ahari icyaha biriye cyane n'ubuntu bw'Imana burasaza burarenze buraturengeye. Numva ariyo esprit umwana w'Imana agomba kujyamo, agomba kwishingikiriza ku ijambo ry'Imana nubwo hari tentation, nubwo ibyo byose bihari kurindwa n'ubutabazi biraturengeye. nubwo ni ukugendera kuri uko kurindwa n'ubutabazi byonyine, ukishingikiriza ku ijambo ry'Imana, umwuka wera atuyobora mu kuri kose. yego ndabona mwene data Levi ashobora kuba afite nawe icyo kubivugaho. ndagifite rwose frere, donc iyi sujet iraryoshye. nta kintu kiryoha nko kuba abantu bari kuvuga ikintu ufite umurongo w'umuhanuzi uba wumva wishimye. niho dushaka kumva. noneho umuhanuzi hano ufite umurongo w'umuhanuzi muri message yitwa David Le Vaillant Guerrier. David Le Vaillant Guerrier mu Kinyarwanda David n'umurwanyi ukomeye. David umurwanyi ukomeye, igika cya 9. Frere nama aravuga ngo ngo je dis emaravuga ukuntu abantu bapinga abamedecin, ngo hari tendance y'abakristo ivuga yuko umukristo adakwiye kujya kwa muganga. Mu yandi magambo abakristo bapinga science, bavuga ngo ntabwo dukwiye kuba, donc ntabwo dukwiye gukurikiza ibintu bya science, ntabwo dukwiye kujya kwa muganga. Umfukura umuhanuza avuga ko niwe twizeye, avuga ngo je dis cela parce que plusieurs fois les gens vont ici et là et disent, akenshi abantu bajya hariya na hano bari kuvuga ngo eh bien un homme ne devrait pas consulter un médecin, ngo umuntu ntabwo yari akwiye kujya kwa muganga. Frère nama aravuga ngo je suis en désaccord avec vous, ngo ntabwo nemeranywa namwe, ngo non messieurs, ce sont des agents de Dieu, ngo abaganga ni abakozi b'Imana, ce sont des agents de Dieu, ngo juste comme vous avez besoin de votre mobile qui est une découverte scientifique, nk'ukuntu mukeneye imodoka nabyo ni byamenywe na siyansi. uyu munsi kuba abakristo ntibituma tudakenera siyansi, ntibituma tudakenera kujya ku ishuri. Exemple iri nabyo profeta avuga ngo aravuga yuko siyansi Imana iyikoresha. Siyansi ngo les scientifiques sont des agents de Dieu, abascientifique ni abakozi b'Imana, Imana irabakoresha. uyu munsi twabonye icyorezo cya covid cya corona cyaraje tuma tuguma mu rugo. iyo abatari siyanse twari buterane gute? Twakoreshaga siyanse, tugakora zoom mu rugo, pasteur akabwira twamukurikira kuri YouTube na Facebook. Siyanse biterwa n'icyo uyikoresha. Nkabangira ngo nanjye wenda mvuga ikintu wenda mureke ngira akantu mvuga gatoya wenda kari ya base polemique, ariko mubabarire nkavuge. uyu munsi hari abakristo benshi bajustifia mediocrité yabo no kutajya ku ishuri. Sinzi ukuntu kuta mediocrité, ubuswa, bajustifia ubuswa bwabo n'ijambo ry'Imana. Ugasanga umukristo ari mediocre, mbabarire mbivuge, noneho aho kugira n'umuswa. Mediocre birenze ubuswa, sinzi uko nabyi explique. ikiri munsi y'ubuswa n'ubugoryi. Okay, dukoresha ubuswa. Ugasanga umuntu ariko nka kujya ku ishuri, afite opportunité, afite amahirwe, akabikavaringa n'ijambo ry'Imana. None se frère Moïse, uyu munsi tuzakenera nejo bundi dushobora kujya mu mategeko, nzakenera ko umufrere amburanira. Umufrere namburanira nzaba ndise frère Branham aravuga ngo uramutse uhaye mu Saint Esprit abapolisi buri entité ugashaka umuntu ufite umwuka wera ukamushiramo ngo millennium yatangira ku isi. Iyo citation irahari. Mu yandi magambo muhanuzi ntabwo ari contre yuko tugira amaposte ari stratégique, tugira akazi keza, tubona abafrere bari mu maposte meza mu gihugu bizanadufasha. Ariko uyu munsi ugasanga abantu bari gushaka kujustifia mediocrité, ubuswa bwabo bakaza kwikuvura mu ijambo ry'Imana. Frere kuki utiga? Ono frère Branham yaravuze ngo uyu muntu agiye ku ishuri sibyo bajya kure Imana. Kandi uwo frère Branham yaraganiraga n'abadokiteri. Abadokiteri barazaga gusenga, abadokiteri barakurikizaga ijambo ry'Imana. None se iyo contrast ni gute? Ariko mwene data, mbere yuko tubyita ubuswa, hari ubwo wenda dushobora kuba twabyita ko ari amahitamo y'umuntu. Umuntu wenda yarebye aravuga ati ngewe ibintu bishobora kuzanteranya n'Imana, sibyo? Ibintu ndabona bitarimo dukurikije experience personnelle afitanye n'Imana ye, sibyo? Uwo mwihariko wa communication y'umuntu n'Imana ye, ukamubwira yuko mu by'ukuri we ntabwo ibyo bintu byari bikwiye kuba abigenza gutyo.
akumva yuko bishobora kuba biri bivuze kumujyana kure y'Imana, akavuga ati reka noneho mbyevite mbyirinde kugira ngo ntazagirana ikibazo n'Imana. Hari ikibazo umuntu abigenje atyo. Frère Enoch, muri buri domaine yose ukoramo, nimba ari iby'Imana ugomba kuba excellent. Domaine yose buri mu Kristo, ikimenyetso cya mbere kizakwereka kuri kumwe n'Imana ni excellence. Ni ibintu bikozwe neza. Frère Branham aravuga ngo buri kintu cyose ushaka gukora, pas seulement chez Dieu, tout ce que tu dois faire, tu dois le faire bien. Uvuga ngo uwo mu Kristo uvuga ko yayobowe n'Imana kutajya ku ishuri, urashaka kugira ngo ndebe ese ibyo akora abikora gute, ese ibyo akora ni uwa mbere ni uwa nyuma. Frère Branham aravuga ngo un chrétien n'est pas un homme terre à terre, c'est un homme ciel à ciel. Ntabwo ari umuntu uri aho uciriritse, ni umuntu uri excellent muri buri domaine akora. Simvuze ngo nimba udashaka kujya ku ishuri it's fine, nimba udashaka kuminuza it's okay, ibyo ukora bimeze bite. Ngewe icyo ndi kwanga ni abakristo bajustifia ubuswa bwabo bakabikavaringa n'ijambo ry'Imana. Ugasanga umukristo ari gutsindwa ku ishuri aho kugira ngo yige, aho kugira ngo wenda ashake frameworks eske imibare urayisobanukirwa neza bansobanuri, akabikavaringa ngo okay kuko nubundi kwiga cyane bikujyana ku Imana nge sinziga. Attention, aho ntabwo murabikora neza. Ushobora kwegera mugenzi wawe akagusobanurira icyo utazi, akakigusobanurira ukaba excellent, aho kugira ngo uvuge ngo sinzabikora kuko nubundi nzajya kure y'Imana. Aho ngaho harimo gukwepa. Kandi abakristo bafesinga ikibazo ntabwo bagikwepa. Hari ikintu nabajije Sera Alice ngo ni risque. Frère Enoch, nta hantu risque itaba. No kuguma mu rugo harimo risque. Harimo risque yo kuzagira inzara ukajya kwiba, none se zabugiye kure y'Imana. Nta hantu risque itaba. Ngenda tekereza yuko ikintu dukiye gukora no kumenya ko umukristo ahantu hose ari agomba kwidistinga. Durashaka dukeneye natwe ba professeur comme ça umunsi abantu bajya bakeka ko message ari abantu ba fake, nibabona ko hari umuntu byigamo azashimira Imana avuga ngo siko byawe najyo biri serieux. Imana bamugisha. Niba twemera yuko mu by'ukuri mu gihe twiyeguriye Imana tukajya mu murimo wayo ko nayo izatwitaho, ni kubera icyo wagira ubwoba bwo kuvuga ngo inzara izanyica nintajya gukora ibi n'ibi. Ese nujya kugira ubwo bwoba bwo kuvuga ngo inzara izanyica, ntibizagusunikira gukora, ahubwo n'ibindi ibyo ari byo byose bishobora kuba ari nabibi kurushaho. Wenda twatangiye tuvuga amashuri, ariko niba ugize ubwoba bwo kuvuga ngo inzara izanyica, hari n'igihe bishobora kuba byanagusunikira no gukora n'ubusambanyi wenda. Nyamara mu by'ukuri uvuga uti ndi n'umwana w'Imana. Niba uri umwana w'Imana ni kubera iki ufite isezerano ry'uko ntabwo mu by'ukuri uzambara ubusa, so wo mu ijuru yambika n'uburabyo agaburira n'inyoni. Ni kubera iki wowe wagira ubwoba yuko uzicwa n'iyo nzara kandi mu by'ukuri umukorera? Icyo kibazo urakoze, reka ndabanza ngubwire ngo urakoze kukimbaza. Nahoraga nifuza umuntu wakimbaza, urakoze kumbaza. Iyo Imana ivuze ngo izatwitaho ntabwo itubwira ngo tugende mu rugo turyame tukuraze amaboko, suko bimeze. Abantu bose Imana yakoresheje bazaga ngo ufite iki mu ntoki, ikintu ufite mu ntoki nicyo Imana ihera ikwitaho. Ntabwo Imana igufata ngo frère Enoch ndicaye mu rugo ndaryamye ngo Imana izakwitaho. Iyo ça c'est aller contre les principes divins. Ntabwo ari uko bigenda. Nubwo Imana itwitaho hari ama principe dukwiye gukurikiza. Imana izakwitaho mu kintu Imana yaguhaye. Yabajije Mose se ufite iki mu ntoki, icyo kintu Mose yari afite mu ntoki nicyo Imana yahereyeho imwitaho. Unless ibitotsi baye cyo ufite mu ntoki no kwirirwa wicaye mu rugo, biyo ramutse baye cyo ufite mu ntoki, Imana agikoresha iguha umugisha. Kwitwaho n'Imana si ukwicara mu rugo, ahubwo ni ugufata icyo Imana yaguhaye, Imana akabiri kiheraho iguha umugisha. Mbere yuko mbagaruka bamwe data ndi kubona Urakoze cyane umpaye umwanya bitumye nibwiriza Levi ahetse kubwiriza uranyibutsa imirongo. Buri muntu wese yahawe itarano. Yego. Itarano Moise afite ntabwo ariyo Levi afite, ntabwo ariyo wowe mucyo ufite, nta nubwo ariyo njyewe mfite. Ayo matarano dufite no muri conscience intellectuelle zacu aratandukanye. Yego. Hari abantu bari good muri reka wenda conscience zibaho, hari conscience intellectuelle, conscience émotionnelle, conscience sociale, hari n'indi conscience basigaye baravumbuye nshyashya bita conscience de diversité. Conscience intellectuelle rero bano bantu bayifite ngo c'est la mesure de votre capacité de maintenir la paix avec les autres. Ushobora kuba umeze gutya. Iki kibazo dufite muri iki gihe, abantu baranviya abakristo, barifuza uriya mwana wo kwa kanaka yize ibi ngibi asigaye akora aha n'aha, reka nawe uzajye kubyiga umere nkawe, sibyo? Kandi you are not good
muri ibyo ngibyo. Mm. hari noneho n'abantu bafite conscient émotionnel ngo abantu barepresenta personage zabo neza, bashobora kuba abamediateri beza, abantu bayobora amakampani, abantu bagira gute, sibyo? munyihanganire mbisome, sibyo? Yego. Quotient intellectuel, c'est votre capacité de compréhension, résoudre les mathématiques, mémoriser les choses et l'appeler des sujets souvent complexes. Aba ni abantu biga amascience. Noneho hariho quotient émotionnel, c'est la mesure de votre capacité à maintenir la paix avec les autres, respecter le temps, être responsable, être honnête, respecter les limites et être humble. Authentiquement et attentionné. Non, quotient social, c'est la mesure de votre capacité à construire un réseau d'amis et de maintenir sur la longue période. Hari abantu batagira n'inshuti batazi no kubana. Noneho rero abantu babaho cyane ashobora guhuza ayo masiyanse yose. Umwana akaba ari good mu mibare, azi no kubana n'abandi, ukabona yarangije kwiga, yagiye gucrea amagroupe, bagiye gukora ibimina, baratsinda cyane. Wa wundi wa maîtrisaga wabonaga amanota ya mbere ariko kuko atazi kubana nta rezo gusa yarafite. Sibyo? Ibyo bintu rero abakristo tugomba kubitandukanya cyane no kwiga. Wa mwana ureksera akajya kwiga akabimetriza, agakora imibare akayimenya. Njyewe kubera ko mama wanjye cyangwa nanjye ubwanjye mfite kwigana, ndashaka kujya kwihamba mu mibare ntayishoboye, nahinduka n'umusazi nk'uko profete yabivuze. Itarano yanjye ntabwo ari iriya. Ubwo rero abakristo tugomba kuyoborwa nk'uko twatangiye tubivuga, tukagira aho duhagaze, tukagira position, umuntu wese akajya mu by'Imana yamuremeye. Kandi ibyo uzabimenya ari uko uyobowe nyine. Amen. Murakoze cyane. Mwene data Moise, tumaze kubona uko kuba mu by'ukuri ntabwo tugomba kuba imburamumaro. Nkurikije ibyo abandi bamaze kutubwira, ntabwo tugomba kuba imburamumaro, tugomba gushaka ikintu dukora, byaba binanyuriye muri ayo masomo tukiga kugira ngo tuzabashe kugira icyo dukora, kubera ko Imana ni naho ihera idufasha. Ngira ngo mwene data Levi bitanzemo urugero avuga ati Imana uwo yagiye gukoresha wese mubajije ikintu afite, ese Mose ufite iki? Mfite inkoni mu ntoki. Namwe niko mubibona, kugira ngo ese koko kugira ngo Imana idukoreshe nuko hari ikintu tuba dufite, hari ikintu tugomba kuba dufite, niba nabyita nk'impongano, sinzi niba nabyise neza, kugira ngo Imana itangire kudukoresha, cyangwa se kugira ngo tube ibikoresho bihamye byuzuye mu biganza by'Imana. Hari ikintu tugomba kuba dufite mu ntoki zacu. Imana kugira ngo idukoreshe ntago ari ihame ngo tube dufite ikintu runaka, kubera Imana yaremye isi n'ijuru ikoresheje amagambo, nta kintu yari ifite. Imana yagukoresha nta n'ikintu ufite. Ariko rero nanone icyo nzi ni uko nanasomye mu ijambo ry'Imana, nta mwana w'Imana urimo ubusa. Ni ukuvuga icyo ufite ntabwo kizafasha Imana, ntabwo Imana ifashwa. N'Imana iri muri njyewe ntabwo ifashwa, kuko umuhanuzi aravuga mu kibwiriza agaragaza ko twebwe abakristo dufite ibintu bikomeye cyane twahawe abandi badafite. Umva hano ukuntu umuhanuzi avuga ngo, watubwira hariho mu kibwiriza yise ngo aho ntekereza ko abapantekote bagwiriye, where I think Pentecost failed. Umuhanuzi aravuga ngo, when you receive the Holy Ghost, everything you've got need of between here and glory is right in you then. Ni ukuvuga abakristo, abana b'Imana ntabwo tuba turi mu busa,
tuba turimo ibintu byose dukeneye, yego ibintu byose dukeneye biba biturimo, ariko turatandukanye nk'uko babivuze, buri muntu wese afite impano ye. yego ni ukuvuga noneho Imana iyo tugeze imbere yayo iradukoresha. Abakristo ntabwo bagomba kuba imburamumaro, abana b'Imana ntibagomba kuba imburamumaro, bagomba gukora, bagakora cyane. yego Nibo bantu ba mbere bagomba gukora kurusha abandi bose. Kandi ngarutse ku cyo mwabajije mu kanya ntigeze mvugaho, ngo ese umwana w'Imana akwiye kugira ubwoba bwo kurya? yego Reka da! Imana igaburira imibiri yose yo ku isi yananirwa kugaburira abana bayo? Igaburira inyoni n'inyamaswa ntabwo yananirwa kugaburira abana bayo? Ntabwo ugomba kugira ubwoba bwo kurya, nta nubwo umukristo akorera ibyo kurya. Au départ ugitangira ubuzima Imana iba yaraguteganyiriza ibyo urya, ahubwo dukorera ibindi birenze kurya. Abana b'Imana bagomba gushyigikira umurimo y'Imana. Umwana w'Imana wese afite inshingano yo gutanga icya 10 no gutanga amaturo ashyigikira umurimo w'Imana. Agomba gukora rero, okay agomba kwiga ngo abone akazi, yego agomba kuba umuntu ufite umumaro cyane kuko afite ibintu muri we birenze, ariko muri byose akayoborwa. muri byose akayoborwa. Murakoze cyane. Bisa naho mu by'ukuri turaza kugira imbogamizi y'igihe, kubera ko mu by'ukuri nta gihe kinini tugisigaje. Niyo mpamvu ngira ngo nubwo twari twagize ngo tujye twinjire mu kiganiro neza, tugicukumburemo neza, tubone izo mpamvu nyamukuru n'icyo dukwiye gukora, ariko ndagira ngo tugane noneho ku musozo. Gusa tugana ku musozo hari ibyo tugeze gukomozaho, twagarutseho kenshi tuvuga duti umuntu agomba kuyoborwa. Nyuma y'uko umuntu amaze kubona ayo mashuri y'ibanze, iyo education yibanze, agomba kuyoborwa kugira ngo amenye icyo akora. Ndagira ngo dusoza mu nsubirizo bino bibazo, mwene Data Levi, mutubwire se uko kuyoborwa mu by'ukuri kugira ngo tugire identite turasabwa iki, ni he dukura identite, tuzayibona dute? Mugerageze kudusubiza mu gihe gitoya, umunota umwe niba bishoboka, hanyuma turakomeza kwa Frere Moise. Muratubwira ese uko kuyoborwa noneho kugira ngo tugire umwuka wera, nyuma y'uko tumaze kugira identite, noneho kugira ngo tuzabashe kugira wa mwuka wera uzadufasha muri iyo nzira yose ikomeza, tuzayibona gute? Niki twakora ngo tuwubone? Ubwo ni nka guidance kuri abo bantu bamaze kubona ayo mashuri y'ibanze, hanyuma kugira ngo bakomerezeho. Hanyuma turi buze gusoreza kuri mushiki wacu Alice. Mwatubwiye amasiyansi atandukanye umuntu ashobora kuba yakoresha mu by'ukuri akaba yagira ku ntego yo kuba yagira umumaro mu buzima busanzwe, kandi mu by'ukuri no mu murimo w'Imana hakaba ari umuntu ufite igihagararo kizima, akaba atakandagira ijambo ry'Imana. Ni hehe mwakoriyanta umuntu nk'uwo muntu ushaka kujya mu bintu mu by'ukuri bizamugirira umumaro, ariko nanone bitazamujyana kure y'Imana? Muri ibyo ngibyo mwari mwavuze ruguru. Turahera kwa Frere. Frere ndo kurakoze cyane kubw'ikiganiro cyiza. Ngewe biroroshye cyane, ntabwo mvuga n'amagambo menshi. Identite yacu tuyikura mu ijambo ry'Imana, biroroshye. Ikintu cya mbere ukwiye kumenya, ijambo ry'Imana rikwiye kukubera akayunguruzo. Ibyo wumva byose, ibyo ubona byose, ujye uza ubiyungurure mu ijambo ry'Imana. Nusanga icyo ijambo ry'Imana rivuga bidahuye n'ibyo wumvishe, byose ubishyire ku ruhande. Muganga nakubwira ngo iyi kanseri ntabwo ishobora gukira, ijambo ry'Imana niri kubwira ngo kubw'imibyimba iye twakiza indwara zacu zose, wizere ijambo ry'Imana. We kwemera ko ishuri rikubera icyitegererezo, ahubwo ijambo ry'Imana rikubera icyitegererezo. Kanabisubiremo, ikintu cyose ku ishuri bazakubwira kidahuye n'ijambo ry'Imana uzagishyire ku ruhande, aba ari ikinyoma. Ikintu kirimo kiratwica abakristo ni source d'information, aho dukura amakuru. Amakuru tuyakura mu ijambo ry'Imana, ntabwo tuyakurira ku ishuri. Muganga niba kubwira ngo akazi karabuze, uvuye kwiga, akazi karabuze, akazi nako udafite ikimenyane. Ijambo ry'Imana nikubwira ngo nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga, izera ijambo ry'Imana. Identite yacu tuyikura mu ijambo ry'Imana, rigomba kutubera akayunguruzo. Ibyo tukura ku ishuri, ibyo twumva kuri radio, ibyo dusoma no mu bitabo bino by'abascientifique, tubiyungurure mu ijambo ry'Imana. Nidusanga bihabanye, tubishyire ku ruhande,
niyo identity nari ndiho mvuga, niho tuyikura mu ijambo ry'Imana. Murakoze. Yego, murakoze cyane. Mwatubwira uko noneho nyuma yo kubona iyo mashuri y'ibanze nk'uko twe twabivuze, kugira ngo umuntu abone uwo mwuka wera uzamuyobora, bisaba iki? kugira ngo umuntu abone umwuka wera uzamuyobora, nk'uko umuhanuzi abivuga, nimushaka n'umurongo nzawubereka, ni ukwegurira Imana byose dufite. Ukegurira Imana ubwenge bwawe, ukegurira Imana amashuri yawe, ukegurira Imana ibyo ufite byose, ukegurira Imana ibitekerezo byawe, ukegurira Imana ibyo uzavuga byose, ibyo uri byo byose ukabyegurira Imana, kuko Imana iragukeneye wese. Numara kwiyegurira Imana burundu, ukemerera kwikuyobora mu bintu byose, Imana izaguha umwuka wera. Ibyo birakenewe cyane, mburira abantu bize kubikora, cyane cyane urubyiruko. Urubyiruko bamaze kwiga bagomba kumenya ibi, bagomba guharanira kwakira umwuka wera, kuko abantu bize cyane n'abakire nibo bahiritse itorero rya mbere ry'Efeso, nibo batumye riko, nibo batumye haba amadini yemera Imana kandi atanayemera, bikaba akazuyaza. No muri iki gihe cy'imperuka turi kubona abantu benshi bize bagenda basenya umurimo w'Imana. Niyo mpamvu igihe wakuriye mu muryango mwiza ukagira amahirwe ukajya mu ishuri, itonde, egurira Imana n'ayo mashuri yawe n'ubwenge bwawe, Imana ibiyobore, wakira umwuka wera, hato utajya gusenya umurimo w'Imana kubera ubwenge yaguhaye n'amashuri wabonye kubw'ubuntu bw'Imana. Murakoze cyane. Serari, dusoza, umuntu amaze kubona identite yiwe yayimenye, hanyuma amaze no kubona uwo mwuka wera uzamuyobora, ese ni iki akwiye gushyira under consideration? Ni biki akwiye kwitaho, agiye guhitamo uko gukomeza noneho mu byo azakomezamo bizamugirira umumaro, kandi mu by'ukuri ntibimujyane kure y'Imana? Mu munota umwe. Urakoze cyane mwene data. Agomba gukora guhitamo ikintu gikomeye umuyobora, choix de conducteur, guhitamo pasiteri. Kuko mu buzima Imana nabatangiye babwira ukuntu turemye mu bice bitatu, umubiri, umwuka na roho. Kiriya gice cyakira umwuka wera kigomba kugira umuntu uhora yantretena, uhora agaburira ubuzima bwe, ubugingo bwe, kugira ngo atayobywa, adateraganwa, adakurikirana ibyo abonye byose. Agomba kugira pasiteri. Hari umuntu bavuga mu byakozwe n'intumwa, urimo gusoma kumva ijambo riramuryoheye ariko ntabisobanure, w'umunyetiyopiya. Ariko Filipo aramubwira, ese urabyumva, urabisobanukiwe? Byasabye umuntu kugira ngo amusobanurire. Muri ubu buzima dufite rero, Imana hari abantu yashyizeho, ibekipa, ibaha ibyangombwa byose byo gufasha abantu b'Imana mu rugendo. Abantu bakeneye abungeri. Umuntu rero, umukristo ujya mu ishuri ukeneye iterambere, akeneye no kuyoborwa, akeneye umwungeri. Nubwo umwuka wera azatuyobora mu kuri kose, ariko duhatiwe no kwizera, tukayoborwa n'umuntu uhamirijwe, woherejwe n'Imana. Abantu bakurikiye Shamgar TV, ndabakangurira guhitamo muri iki gihe abungeri, guhitamo pasiteri. Nabyo bifasha umukristo mu rugendo, kuko tujya tubona abantu benshi hirya no hino bateraganwe kubera ko babuze ubayobora. Numva icyo kintu nacyo ari ingenzi mu buzima bwa gikristo, ubuzima bw'abantu batera imbere, bashaka kujya muri siyanse, bashaka kujya he, hari limite, ni garde fou. Murakoze. Murakoze cyane. Bakunzi rero b'ikiganiro Shamgar TV show, mu by'ukuri tumaze kubona yuko intambwe ya mbere ni uko tubanza tukamenya identite yacu. Hanyuma yo kumenya identite, tugomba no kugira umwuka wera utuyobora, hanyuma tubifashijwemo n'umwungeri. Buri muntu wese akaba agomba kugira umwungeri umufasha kumenya ukuntu azagera kuri ibyo bintu byose, agendeye mu nzira nzima Imana yishimiye kandi adakandagiye ijambo.
ntabwo nzi niba ari njyewe gusa wari ufite amatsiko y'ukuntu ikiganiro cyakomeza, nari ngifite ibibazo byinshi kuri iyi nsanganyamatsiko, ariko ndashimira cyane bene data na mushiki wacu babanye natwe uyu munsi. Niba namwe hari icyo mubitekerezaho, mwaduhereza ibitekerezo byanyu, mwaduha comments aho hasi, mukatubwira uko mubyumva. Niba wenda namwe mubitekereza nkanjye yuko ikiganiro cyanakomeza tukazagira indi party irushaho no gusobanuza byinshi birushijeho, nabyo twazabikora. Gusa kugeza kuri ubu ngubu reka ducumbikira aha ngaha, nibishoboka tuzakomerezaho ubutaha. Dusoza rero reka dusoze dusenga twiragiza Imana nk'abakristo, nk'umuco w'abakristo. Mwene data Levi, mwaturagiza Imana kugira ngo n'ibyo ngibyo twaganiriye mu by'ukuri bibashe kurushaho kudufasha twebwe ndetse n'abo twabashaga kubigezaho. Uwiteka Mwami Imana yacu, urakoze kuko wabanye natwe, kuko ibyo twavuze byose byaganishaga kuri wowe. Mwami, igihe cyose abantu bavuga ibyawe baterana mu ijambo ryawe, iteka urabiyereka. Impamvu tugushimiye yuko waduhaye ikiganiro cyiza. Mwami, reka ibyawe aba ari byo biganza, abari buze kutwumva reka bumve ibibagirira akamaro kandi bigamije kwamamaza ndetse no gutuma abantu bakwegera kurushaho, kuko umugambi wacu urenze iyindi yose Mwami no kukwegera ndetse no gusohoza ijambo ryawe. Yesu Kristo, ibi bintu turabikeneye, dukeneye kwiga, ariko ikirenze ibindi byose dukeneye gusa nawe, kukwegera ndetse no kuba beza kurushaho. Urakoze kandi tukaba tunasaba umugisha Shamgar TV kugira ngo ukomeze ubaho umugisha, ndetse na mwene data wadutumiye ukomeze umuhe umugisha, ukomeze ubagure kuko barimo barakora umurimo wawe. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu, amen. Nk'uko nabibabwiye tugitangira, njyewe nitwa mwene Somucyo Enoch, akaba ari njyewe mwabanye muri iki kiganiro. Aba nongeye nshimiye cyane abatumirwa bacu b'uyu munsi. Tukaba tuzongera kubonana mu kindi kiganiro cy'ubutaha mu cyumweru gitaha. Imana ibahe umugisha. Shamgar TV.